Dushima Imana kuri uyu mwanya mwiza mwanya w'imboneka rimwe mwanya w'agaciro mwanya uhenze mwanya wo guhabwa umubonano n'Imana mwanya wo kuba muri audience y'Imana mani habwe icyubahiro turashimira Imana ku bwa mwese abangana gutya umuntu wese ni mugari kandi agaciro akwiriye turakamuha tutamurwanije Imana ibahereza umugisha dushimiye kudutumira barabitubwiye mbere barongera baratwibutsa uyu munsi kuba bikunze tukabibona n'amaso titwabura kuvuga ko Imana ari nziza kandi igizigama icyo yagambiriye ngo izagishitse mu mwanya wayo Imana ihabwa icyubahiro turashimira abungeri baraha bakoze b'Imana Imana ibahereza umugisha turahagaciro umuhamagaro Imana yabahamagaye Yesu abagirire neza mwaba sore mwe ari kintu Imana yavuze sinje wa kibwiwe kuko sinyanere kwa haba namba kandi mu mitwaro mfite ntikirimo bije noshimira Imana bitaje ntacyo nishinja yararangije byose ubwo yatangaga Yesu Imana yaravuze ngwizimuka mu bakuze ngwize mu batoya yanuwe n'abantu nk'abangahe akabivuga kubera impamvu n'iyi ngo Imana izimukira mu batoya sinzi nimba icyo gihe kitaraba sinzi nimba carabaye sinzi nimba abatoya bavugwa ari mwe ariko icyampa ukaba muri abo batoya wo gusohorerwamo no gushaka kw'Imana mugabo umwe musaza baramubajije ngo niki yicuza mu buzima umupasiteri wa muri aba bakukuruke bicaye babaduhaye yaravuze ngo icyo yicuza ngo ikintu kimutera agahinda muri isi ngo nuko yabonye aho Imana iza mu bantu ngo igasubira ikabavama gihara atarapfa ngo icyo kiza kimutera agahinda ngo karenze kumva kubona Imana iza mu bantu agihari ngo ikabavama gihari cyo ngo ni kimwe ngo mubimutera agahinda muri isa gihari champa twese n'abakuze n'abatoya tugakomereza mu Mana azarangiriza mu Mana kuko niho twahereye cyamba gusoza kukaba kwiza cyane kuri buri wese buriya twarabivuze ubushize agaciro k'ikintu sitangiriro kandi sino hagati agaciro k'ikintu ni iherezo ryacu agaciro k'ubukristo ni iherezo ryacu agaciro k'indirimbo ni ya nyuma ntabwo ari izinjizi y'amafaranga menshi ntabwo ari nzagize abakurikira benshi cyane agaciro ni ya nyuma yaririmbiwe muri Kristo Yesu ari ndirimbo y'Igiswahili bajye baririmba ngo hadi mpaka mpaka ule wa mwisho uwe mwaminifu hata kufa ugeza ku mwanya wa nyuma ngo uzabe umwizigirwa umukiranutsi Imana
ibahereza umugisha. Bwana sifiwe. Reka rero dusome ijambo maze tuganire namwe kanya katari karekare tubikuye ku Mana. Turasoma ijambo riri mu Bakolosayi, Abakolosayi 3:23. Abakolosayi 3:23 niho tuganira umwanya Imana iduha. Ibyo mukora byose mubikore mubikuye ku mutima, nk'abakorera shobuja mukuru badakorera abantu, muzi yuko muzagororerwa nawe wa murage, kuko mukorera shobuja mukuru Kristo. Ibyo mukora byose mubikore mubikuye ku mutima, nk'abakorera shobuja mukuru badakorera abantu, muzi yuko muzagororerwa nawe wa murage, kuko mukorera shobuja mukuru. Amena. Mwami, mpamvu yose yakwitambika ijambo ryawe uyihindura ubusa mu izina rya Yesu. Izuba ryo gukiranuka rirasira amateraniro, ijwi ry'intungura ryumvikane mu bugingo bwose bumaze igihe mu gicuku no mu mwijima burindagira, kugira ngo bugabane uyu muco wavuye ku Mana. Ganza Mwami Imana, utwujuje umwuka wera, kandi si wo tubanzirizaho, turabanziriza kukubwira intege nkeya, guhindana kudasiba kubi kugaragara mu mibereho y'ubuzima bwacu, umaze kutubabarira, ureka umwuka asabe, ureka umwuka sendere, ureka umwuka wera aganza ubugingo. Byose bikorwe nawe, ndagushimiye ko amahoro y'Imana ganza, cyavuye ku mwanzi cyose gikorwa n'isoni kimwayiteka, kigahambirirwamo ukimugongo ngo kitagira icyo gikoze muri iki giterane mu izina rya Yesu. Amena. Bwana sifiwe. Zambura kundo na bwira abantu, kubera ko simwewe ngiye kubwira, ndabwira abandi batari aha ngaha. Iyo bavuga ngo ako nimuve ko ari mwembwe ngo Bishop Ngonde, lakini kiza kimfasha hariya, niyo baba protokola cyane kera mba nagize umutekano muke. Zankunda ngo nitwa sunza uruganirwa utaniyegereje nta kibazo. Kibazo ni icyaha, naho kutiyegerezwa nta kosa ririmo. Nicyo kabisa. Kuvuga twabonye na ruganirwa kuva igoma sunzu nibisa na ibindi birebire, ibintu byo kunshongeraho ntabwo njya mbikunda, nta kiza kimfashamo. Zanuva Yesu ahagije mu mutima ntakasigaye. Yesu arahagije, nyuma y'icyo nta kindi kirekire. Ngo rero ntimwumve ko hari umuntu mbangamiye, kuko ntawe navuze, sinivuze ba hari uwo mbujije ngo ntibamwakire cyane. Si njye njyenyine wihereyeho, mubyumve neza, mubyakire neza. Kimwe gusa, Yesu ni umwami iteka ryose. Nyuma y'ubwo Yesu arahagije, Yesu araganje, Yesu ni Yesu nta kindi. Bwana sifiwe. Iri jambo dusomye niryo turi buganireho, nandi Mana iri buduhereze. Bibiliya yavuze ngo ibyo mukora byose ngo mubikore mubikuye ku mutima, nk'abakorera shobuja mukuru. Kandi ngo muzi neza ko ibyo mukora
muzabiherwa ingororano na shobuja mukuru ariwe Yesu Kristo. Kondagira ngo iyo menya kubivuga gutya nama nicara. Bwana sifiwe. Ibyo mukora byose byose ngo bibe bivuye ku mutima, byose bibe bivuye ku mutima. Hari umugabo muri aba bahanga bano ba Isaac Newton bande nabande nabandi benabo, umwe baramubajije bate se nikutekereza woba warakoze kiruta ibindi byose mu minsi yo kubaho kwawe. Abantu bari bazi wenda ko avuga bimwe yavumbuye n'ibindi yarababwiye ngo icyo yirata yagezeho mu buzima ngo numunsi akuri by'Imana mu mutwe ngo akabigeza mu mutima, ngo nubwo umutwe n'umutima byegeranye ariko ngo nirwo rugendo rurerure muri isi rubaho, ngo abantu benshi ngo bazabarinda bapfa ngo batarakura iby'Imana mu mutwe ngo babigeze mu mutima. Urugendo rusha mu ijuru ni rugufi cyane, rugufi cyane, intambwe y'ikirengera rusumba ruraresha no kuva aha naha ni intambwe gukimwe uku nuku kuva byagera ukabugeze mu ijuru. Nakagendo kagufi cyane, kagufi cyane, n'ukuva aha naha bikaba birarangiye, n'ugukura indirimba aha zikaza, n'ugukura igipasiteri aha ku musaraba n'impeta aha, n'amazi nakoroka kandi kera gasa nakiciyo naha, n'ukubikuraho bikaza aha, n'uko bikaba birakunze. N'ugukura igisirimba mu migeri no mu mavi tukagikura hanaha tukakibunga tukagihendahenda tukagiseseka tukagisiga kikoroha kikanyerera kikaroha kikabunda ha ku mutima. Data gahabwa icyubahiro. Bwana sifiwe. Ntabwo ibivuye byose ku mutima ari by'Imana ishaka. Hari imitima ibiri. Bwana sifiwe. Nta mujinya uzuva mu ntege. Nta mujinya uzuva mu bituku. Umujinya wose uva mu mutima. Nta no kwangana kose kuba mu gahanga. Kwangana kose kuba mu mutima. Yesu yaravuze muri Matayo 9:15. Bwana sifiwe. Aravuga ngo kuko mu mutima w'umuntu ngo ariho hava ibintu bibi byose uko byakabaye byose. Atangira avuga Bwana sifiwe ngo guheheta, gusambana, urugomo, amacyakubiri, umunjyane, ishari, isatumba, nta kimwe kiza kiva mu nkokora, nta kiza kiva mu biganza, byose uko byakabaye naha bizabiva muri mutima. Haleluya. Navuga ngo Bwana sifiwe. Ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa. Linda moyo kuliko yote uyalinda. Takindi n'ubuzima. Pawulo yaravuze ngo narwanye intambara nziza. Ni hepaho. Pereye intambara ya. Damasko. Hagataho kugeza i Roma. Haleluya. Uwere i Damasko. Hagataho. Harimo za Frugia, za Butunia, za Ponto, i Galatia, Kapadokia. Harimo Korinto, harimo za Efeso. Aha. Hanyu za gasenyagura. Ngwaje kurangiza rero bwa nyuma ari Roma.
inkoti aha bagiye kumuciga ihanga aravuga ngo narwanye intambara nziza ngo narinze kwizera haleluya ni kuhurukanye paho ubusore bwa Shiria amanyama ya Shiria igitsure n'igititi bya Shiria igifaransa n'icyongereza byose bya Shiria ikintu ni kimwe mpurukanye narinze kwizera niko konyine mpurukanye niko konyine ngeranye ku mwanya wa nyuma bagenzi wa Kristo wana sisi sinzi satani yatugize ba magambo turabahanga tuzi kuririmba tuzi kubwiriza nta kintu tutasi ijambo riza rivuga ngo uko umurenda wiga utaba mu buryohe ngo niko kubaha imana kutaba mu mutima w'abamagambo ibyo bavuga n'ibyo bakora ntibihura Pawulo yabwiye Timoteyo ngo muri iyo minsi ya nyuma ikizoba kubwira ngo bazoba bavuga kwera ngo bahakane imbaraga zako ngo atarabere ari byigenge batumvira barananiranye bavuga amahoro batayagira bavuga kugwa neza ari abanyentambara ari abarwanyi bavuga kujisiyoni bateye umugongo iyo bava haleluya haleluya ngo abasare biburaya abasare ni kinyarwanda abasare ni babandi basoza ubwato babandi bazagenda bagira gutya murababona ngo bazabasoza ubwato ngo berekeye iyo bavuye bagatera umugongo iyo bagana noneho bagasoza ikinyamugongo ngo bagere imbere bagahura na zoruba na mawimbi na upepo wavuma nuko bakabiranduka bagapfa nk'abatarigeze kuba inyanja ikabamira bunguri n'ubwato n'imisumari n'amafi n'inshundura bararunziriye fo kundi bayinyanja ngo bisa n'abantu benshi bavuga ko bagisiyoni kumana ariko bakerekera mu isi yo bavuye ko murajahe bagenzi tugibwami kumana ariko maso yabo aracyari muri yaveni na karti baracyako bareba ko abantu bakibemera muri isi baracyako bashaka amanota mu baturage ko murajahe ko turashi bwana ha bana sifiwe ngo ninde uzazamuka umusozi w'Uwiteka ngo ninde uzahagarara hera hima ngo nutanduye umutima ngo akavugana na mugenzi we haleluya haleluya ngo ukuri nkuko kuri muri we ha bibiri irafuga ngo mushimire imana ahera hayo saha mu makaro imana ntizihimbarizwa hano mu makaro mu gitabo cy'ibyakozwe ntumwa 17 byakozwe ntumwa bibiri iravuga ngo imana ntiba mu nzu zubatswe n'abantu ngo nkigire ikikenye ntibiba haba nubwo mwokubaka inzu y'inzabu mukubaka isi igahumirwa bakinira hano na ba Obama bakifundamo na ba Biden ba Putin bakareka intambara bakaza ntibirakunda imana ngo ntiba mu nzu zubatswe n'abantu niba iryo jambo atari ukuri bibiri abazoyizinga tuyumwa itabi muri aya matofari ku imana ntiba Ubaye wa mana we bwana sifiwe none ubaye wa mana we turabaza ifu n'abapagani hanze nti turaba kristo ariko twagera hano ngo tugeze mu nzu y'imana tugamba twiyorobeka nuzu utongana kamareka nuzu ukanyaraza kamacyano ngo turi imbere y'imana ngo ntasakuza muze muvuga nk'abari ku isoko kuko imbere y'imana sa kuko hasi mu nzu y'imana inzu y'imana ni iyihe wamana
Bibiliya ivuga banasipiwe. Wesenti muziko muru rusengero rwima. Umuka w'Imana. Akaba muri. Pawuri yaravuze. Haleluya! Haleluya! Ngwica akora dufite ubwo butunzi bukomeye. Muri housing. Yini housing. Ha? Ngwicubahiro ngo kibicimana ngo bitavuye kutwi. Haleluya! Haleluya! Dufite ubutunzi bukomeye kandi ubwo butunzi sa amafaranga sizahaba. Ni Yesu mu bugingo bwacu. Ni Yesu ndani ya maji. Ni Yesu. Ko cyumwe rero muvuga utumwa tubwiye ahantu. Aratubwira ngo afite ikindi abitse kuri isi ngo ukirutse ibindi ngo azakibika neza. Ngo ndabwo ari certificate ya mariage, ngo ndabwo ari document z'ubutaka, ntabwo ari autorisation de bâtir. Ngo kandi ntabwo ari passport irimo visa. Ngo nda si diplome yo muri kaminuza ngo abitse neza. Aravuga ngo hari ikindi abitse. Haleluya! Haleluya! Bibiliya ivuga Bwana sipi. Ngo rinda umutima wa. Ngo komeza icyo wahawe. Hatagira uza kagira ute. Niba hari ikintu tubitse muri isi, n'agakiza twahawe. Yuda yaravuze ngo murwanire kwizera, ngo abere abahawe. Apana kabiri. Ndagira ngo mbabwire bavandi. Abantu bazabihenda. Yesu aganira na umugore w'Umusamariya. Yaramubwiye ati genda uhamagare umugabo. Ati ntawe mfite. Yesu aramubwiye ati uvuze ukuri. Niko kuri. Icyoco. Ubundi wari usanzwe uri umubandikazi. Naho ubuho urakiranutse. Wari ufite bangahe batanu. N'ufite none. Nawe suwa. Haleluya! Haleluya! Wari ufite niki iryo jambo rivuze. Yewe Samariya we. Wari ufite imana zitanu. N'iya gatandatu wibitseho. Nayo sima. Nayo sima. Iri jambo rirasigura gute tugenekereje mu Kinyarwanda muri Gralaki. Riravuga ngo abantu bakiriye imbaraga muri 90 muri 94 zirashira. Banebwe imyaka ibiri barongera barabyuka. Baragwa. Barongera bananebwa baragwa barabyuka. None ageze kuri kushe ibubyuke bwa gatandatu nayo sibwo. Biravuga Bwana sipi. Ngo mwibuka babayoboraga kera. Ngo bakababwira ijambo ry'Imana. Ngo mwigane kwizera kwa. Ngo muzirikane reza ry'ingeso. Ngo Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Uko yarari kera. Yesu ni yeye yuko. Yesu ni yeye yuko. Hariyo tuba turirimba ba Paul kubera kunebwa. Mungu ni yule yule. Kama tuvanga Imana yaturinze malaria ngo izotubesha. Ngo Imana yadutunze. Ngo n'uyu mwaka ngo izotugaburira ngo Mungu ni yule yule. Tabandi bazabaroza Imana mwifu no muri restora ukuya aba indyarya abarozi n'abapfumu nibo bazabaroza Imana aho ngaho. Mungu ni yule niki bisobanura. Biravuga ngo imbaraga. Haleluya! Haleluya! Imbaraga natangiranye. Oh baba mana yanje we. Mungu ni yule yule. Ha? Imbaraga nakiranye Imana. Bwa mbere rugikubita. Umuri bya nafuze bana se. Haleluya. Ngo sinzi bagirwa ihe nakizwa. Ngo ubwo Yesu yinjiraga mu bugingo bwanjye. Ha? Ha? Abantu bibitse ubujuke bwa karindwi. Haba nabwo uyu mwaka buratakwa. Buratakwa hano iremere. Naha butaka rahanga. Burataka raha muri ibi byayi muri za muri utu tuzu twose twamakaho niho butakaye. Iyi WhatsApp irabuhitana. Kristo. Ibyo dukora tubikore tubikuye ku mutima. Imana iratuzi kuruta kutuziranye. Ntituziranye. Hano siza ndirimba nkanje nza ndirimba nkanaka. Ese muri mubishoba? Si. Sinza mbwiriza nkanje
nzambwiriza nk'abicaye kugira ngo banyurwe. Ibyo byose bizahinduka ibyatsi n'ibikenyeri wa Mose Yesu nagaruka. Nta kizibukwa imbere y'amaso y'Imana. Haleluya! Yakobo yaravuze ngo igituma Imana itabumva ngo muza musenga nabi. None ko twadusenga mu Kinyarwanda baba yeturiye minkuni data w'ukosuri mwinjuru. Ubwami bwawe bubahwe twatanga amen ikavuga ngo mwasenze nabi gusenga sijwe gusenga sumwanya gusenga miriya muri twe mu mpamvu zo mutima bana sije ubundi sitwe twadusenga n'umwuka uzusenga igihe cyose umwuka atari muri twabo nubwo twosarara tukamera imyingo umwe ngo murawuzi kwatre ha haba nubwo twovuga imbwagagazi kaza su gusenga Bibiliya iravuga ngo kuko tutazi gusenga uko bikwiriye ngo umwuka wera azadufasha mu ntegengeza ariko yasowe haleluya haleluya ngo kuko umwuka ruzi gusenga uko Imana ishaka kandi ngo tubishoboka ko abisi bohabwa umwuka wera w'Imana tubishoboka ko abisi bohabwa umwuka wera w'Imana wo forodo kwa president wa ministeri wo forodo famika kuzamura ugasengerwa ukaba pastor wo forodo ugasengerwa ku bishop amavuta kaza temba hana akagira zao ariko nti wo foroda ngo uzumuka wera ni mweze si cubahiro ba ta mayeri ta bucakura ta buryarya bwo guhesha kuzumuka wera kibishoboka kimuze ngikaba kogwa na hongo bazaririmba ngo I love you ngo no one like you ngo byarenze igipimo ngo ndagukunda kuri yasu urukundo ha kuri na badayimoni baba bigaragambye no kumanwa kuko urukundo urukundo sura barevera badukunda sura abakristo bakunda barevera urukundo sura umugabo akunda umugore sura dukunda abana bacu hoyaye ti abanza urukundo harabanza iki none umuntu tuzi umwuka wera yokuzura uruku yokuzura yogira urukundo gute ti bibaho bibiri yavuga ngo ari kwimbuto z'umwuka zigira gute ngo ziragaragara siko kuri ba haleluya haleluya no kuvuga ngo mbabwize ukuri kw'Imana ntaye mayere bamwe harabanza umwuka wera ngo yamara kugwira akagaba amashami kurayo mashami agatendera ngo agatangira kwera urukundo none umwuka dahari wokunda gute tibibaho tarukundo ruhari ni igicucu cya satani ni igicucu cikuzimu abantu baririmba ngo ndagukunda ti urukundo onda mazalaria loboya ngitoroniriza mu karigisiyone ngo bazarirangiza bamareka basigaye muri payote hamwe n'Imana ngo bazavuga ngo se bariya nibande ngo bavuge ngo nabavuye mu isimi yobara ngo bagejejwe hano niki ko bandi bagabo banani ko bandi bagore bapfunami ko bandi bapfuye rwikubita ngo bazavuga bwana sefi ngo bagejejwe hano n'urukundo bakundaga Imana ya ngo bagejejwe hano n'urukundo bakundaga Imana ya niba urwo rukundo ari urunguru turirimba hano mu muziki mu kabare no mu nganda basi bose ko barajisiyoni nga n'ibinyoma by'abana n'uduhenda abana haleluya haleluya ijo dukora ha bakristo twige kwiyegeranya tugire ubwenge Bibiliya ivuga muri Hosea 4 ngo umuntu nabura ubwenge ngo Imana izamureka ngo igerekeho no kureka urubyaro rwe none ibyo dukora ko turi abastare abakomediye ko turaho amaviews mu baturage twara mamaye ariko bagenze biza biva ku mutima ibi ni ibyo ku mutima umugabo umwe muri aba bapastori bakora ibitangaza aha babaza batsinda abantu amagaye akabwira abantu ngo Imana isize Imana isize Imana isize Imana isize kucumwero kumanywa saa sita ngo tru Imana ikamiza yarawe abantu bose bakomanda bakwireba bakunda amahasa hibi ndimbike abantu baraza ngo Imana
haza umupadiri umwe nabo bazabitwaza nk'agacupa yamagashira bati Imana irashe barunama bose baraboroga aravuga ati iyi ni Imana iyi niyo yaremye isi n'ijuru iyi niyo yashyizeho ijuru ntankingi iyi niyo yagomeye Tanganyika ngo itagere ubuvira iyi iyi n'izi ivuga bikaba yatekaga bigakomeye ngo aravuga ati reka nc'ugutekano kwandu kwanje niba ari Imana ntacyo kayitwara niba atari yo ngo yamakajegeza gutyo abandi bose basaze ko bararira uduhereza abantu uduhereza ibyara uduhe visa umpereza umudamu mwiza umpereza umugabo ugira ifaranga ho Yesu we umupadiri we karacuguta agacupa ngo agashaga ni gutyo muka pasiteri yamayirunda hasi muka pasiteri na wagisi na jorona yamayirunda mu paruwasi igitangaza kiraba tumaze igihe bavandi Yesu Kristo si chamasa haya bona. Ayi Imana yanje we. Ibitangaza by'Imana si ibi ngibi twumvise mu matwi. N'ukuri ku Imana. Nibiya bikoreka ha mu bugingo. Niyo Yesu ahaguma kwikinga so kuzindi. Yabwiye Nataniyeli ngo ngwino nkurikire ngo nzakwereka ibiruti. Nikuzerekana Nataniyeli Yesu. Nzomukura mu bufarisayo bw'iwa. Nzomukura mu Bayuda. Iki kiburi cyo kuvuga ngo warakebwe kizogushira nyuma yabwo uzubayishe izina ryanjye ngo buke batoromaye ngo abambwa abaswe ngo baramubazura kandi umuntu ntagira uruhu ngo barabazura nka kurya ko babahata ibirayi barabazura barabazura harashira arayaga umubiri wose ahinduka inyama ngo bamusingirize imbeba z'ikizungu ziramugota ziramujagata ziramurya imirundi zirayimba Yesu yari yamubwiye ngo nzakwereka ibiruta ibyo Nataniyeli ngo yaramubwiye Yesu we ko wankijije erega kuririmba ntabwo ari ritme ntabwo ari la de combiner les sons d'une manière kandi ntabwo ari dore mi fa sol la si do kuririmba naho ubugingo buha buhura n'Imana nta mutima ugucira urubanza woririmba data gahabwa icyubahiro haleluya bibiri navuga bana sefi ngo niba nta kimutima yakigucira urubanza kuri abenshi muzamubona bataje mu bitaramo by'umuriro ni ukubitinya kubera icyo bari si ukubura umwanya ha bibiri navuga ngo benshi ba ngo banze uwo muco bahitamo mwijima ngo babitewe nuko banze kuza mu muco ngo ibyo babamo bitagaragara tugende hari itoroshizi yazaka tugende hari ya amakorema n'amalambe n'amaki byose ko biramurika uwambaye ubusa kaboneka umurika hatabona aho mwijimuba bagenzi ko turagisiyoni iyo tugana babwire uzi ko nta gakuru ufite ko gusengerwa uyu mugabo warapfuye n'uwansengeye ku pasiteri Burundi nta kindi twatujaho bwana sefiwe titwatunagana kuri kompasiyo kandi ntituratugana no gucaka batera nkunga ko turagana ibwami ku Mana iyo tugiye ni ibwami gusa safari yetu yerekeye mbinguni nta handi twerekeye ni kwa Yesu hari gisaza tugiye gusacira burango ni David kwa cyo muri Tanzania azavuga ngo tumaini langu ni kumubona Yesu ngo sina tumaini lingine ngo hata nizikwe kaburini ngo niwe kwanza katika ufufu ngo tumaini langu ni kumubona Yesu tahandi tugana tani ndi vision dufite mu rusengero ukuyo kuzoje bwana nta na visionnaire dufite ukuye gusiyo Yesu yasize yo guhindura abantu kuba abigishwa apana kubagira bako na stone apana
kubagira abaselepa Yesu yaravuze ngo mubahindure kuba abigishwa tiyaduhamagariye kugira tiyatubwiye ngo tugira abantu ba ese ministeri yitwa gute Yesu ntiyatubwiye ngo tugira abantu abanaziri yaratubwiye ngo duhindure abantu kuba abigishwa ngo tubigisha kwitondera ibyo yabategetse idini rizari twigisha utaratibu yayo tukama tukayisogongera tukayimira mu nguri tudakanjije nuko doktrini katwamukiramo Yesu yaratubwiye ngo tubigishe kwitondera ijambo rye aravuga ngo azabare kumwe natwe kugeza ku mpera y'isi. Haleluya! Haleluya! Again. Ibyo dukora tubikore bivuye ku mutima nk'abadakorera ba ngo dukorera databuja mukuru uzumenya ibyihishe atabona. Tima! Tita! Wana sikwisa. Ya. Oyo. Biravuga mu gitabo cy'Abakorinto 3:16 ngo nkuko ubundi bw'Imana bungana nahawe ngo nashize urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge ngo undi muntu wese ashobora kubakaho nyamara ngo umuntu wese yirinde uko yubaka kuri urwo rufatiro ngo bamwe bubakisha ifeza ngo abandi bubakisha amabuye y'agaciro ngo abandi bubakisha ibikanyeri ngo abandi bubakisha ibyatsi ngo abanyuma bubakisha ibiti ariko ngo imirimo yose ngo izageragirishwa umuriro. Noneho twibaze rero ni gute imirimo imwe izaba ibyatsi iyindi ikaba amabuye y'agaciro ni gute imirimo imwe izaba ibikenyeri ibisakasaka ni gute izaba amasasha amakaratasi amadeplikata iyindi ikaba ifeza iyindi ikaba izahabu. Igitangaza si umurimo igitangaza si ijwi igitangaza naho iryo jwi ryavuye igitangaza naho iyo nka yavuye naho uwo muriyoni wavuye igitangaza biravuga ngo Yesu aje mu materaniro ngo abantu batanga amaturo abagabo barahaguruka ku $1,000 tu $2,000 tu $500,000 tu do tu ngo aguruka agakecuru kagasaza kafakayega kereje bana se ngo akora ha mu gikondorera akuru umweko ngo ararukura rakura ngo azana ibiceri binga ngo bari mu gakora sikeza we ngo bari muri ako gakora ngo batanga $1,000 $2,500 $3,000,000 abo hanze batanze zinga $4,000,000 nani de nanje na madame tuzotanga $500,000 nanje nabo tubana mu nzu twese n'abapangaye dutanze $1,500,000 amaze guhaguruka ngo ahaguruka umukecuru umwe w'umupfaka haleluya ngo arushogora iriya ngo araruzana ruterera hariya ngo Yesu ntiyarubona mu giseke yama yumva ko umukocora ahakundi bayi mutima ngo yamakati gisirimba nikora sati muceceke ni Yesu watangiye ibyo gukata indirimbo niwe wabitanga niwe watangiye ibyo gukata indirimbo ahita kata indirimbo aho batende iki kibaye arababwira bona sefiu ngo aba batanze byinshi aba ngo batanze imirenge ngo batanze imirenge ariko uyu mupfakazi we wa mupfakazi sinzi ukundisi sinzi mugo mwarabwirije umusaza umwararira arahaguruka aramufata ngo sha ngumbyize gute ngo sinzi uko mbaye wavuze numva ikintu kimbayeho ndarira ariko ngize gutanga bakazana kundi gute haleluya aravuga ngo uyu mukore uyu mupfakazi ngo atanze icyera mu yandi magambo ntiyatanze ibikeri yaragiye anyura muri sehashka bakora operasiyo babaga umutima we bawushyira mu isashe arawuzana wenyine awurunda imbere ya Yesu ndaje mwami kondi kose unemere ndaje mwami Yesu kondi kose unemere
ntiyazana ibiceri ntiyazana amadolari azana ubuginga busuka imbere ya Yesu azana umutima ushikiriza Yesu. Dawidi yaravuze ngo Mana nguzotata umutima wanjye nguzongenderere ndyane ngurebe ko ari akandi kandi kubangikanije urebe ko ari akandi mwana ngugere mu bwigobe ko bw'umutima ugere mu bwero bwa ugere kundi baya ngugere mu gisenge cya ngugere na mfuruka za ngurebe ko ari akandi katari wowe Mana ngwabwira abagore bati musase ndyane Dawidi ngo yamahondobera Bwana sifi haleluya ngo Imana irazira checking iracheking ngo iraheburira mukangurira mugira ngo Dawidi ngo kuko wankunza karamata ngo nicyo nzagukiriza ngo zatanga ubugingo bwo bantu igihumbi ngo bazapfa bakuzira Dawidi we uzogutunga utoka zo ruzira usife moyo wo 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 uwe mwaminifu atakufa. Kumbuka agano langu litadumu milele. Sitalivunja na sitaligeuza. Hakuna atakaye nitenganisha na wewe. Wewe ni boni ya jicho langu. Wewe ni boni ya jicho langu. Dawidi. Dawidi sasa fa kuvugwa. Timuza mumva Dawidi mwebwe. Muza mumvuga Dawidi mukagira none none kuko muza mumvuga makuruza. Za WhatsApp za kera mudamu yagaza adodesha iribaya muraryumva akasagutse kuri iryo ribaya akadoderesha mu mwana we ishati mwarabibonye namwe no kuvuga ngo Imana n'iryo ribaya rinini Dawidi n'agashati kasagutse ku iribaya ry'Imana Dawidi n'agapepe k'Imana Dawidi n'agapepe k'Imana no kuvuga ngo nakasagutse Imana irema mo Dawidi ariko nigitangaza kiriki Dawidi ntameze nka data na mama ntameze nk'abakuru banje gute Dawidi ariko nigitangaza Dawidi azavugwa Dawidi turangiza ibyo dukora byose tubikore tubikuye ku mutima imirimo yose izogerageshwa umuriro kuri wa munsi imirimo utakoranye urukundo tuzayihemerwa ibikorwa wakoreye kumenyekana kwiyereka abantu bizotumukira hano haleluya haleluya bibi bavuga Bwana sifi ngo Yesu arababwira ngo ntimukamere k'indyarya ngo baje basenga kugira ngo abantu bababone ngo baje batanga kugira ngo abantu bababone tubwire abantu ngo nibatange hano kuri microphone njewe tanze 2000 tanze 300 tanze 4000 uku kwezi kumwishonzo utanga 500 ariko iyo tuvuze mu giseke azazana igikeri uko cyakabaye kumva kira ko cyoye kuri mugenzi wacu n'ukuvuga ngo azabishobora iyo isigiye kumubona ariko iyo bibaye iriya ngo Imana ari ibireba turaziranye n'Imana iranzi ko ndumubandi ndayihe igikeri tituziranye nayo se abandi basa bakorera iriya hatabona haleluya haleluya Yesu arababwire ngo mweho nimusha gusenga ngo muze musha ahiherere ngo data mu ijuru zahiherere ngo azaba azabumva kandi ngo azabasubiza haleluya haleluya ngo nuje gutanga ngo uzukoresha kuno kuboko ukuti kumenya makuru yaravuze ngo uzukorera Imana isintimenye winduka umusazi w'Imana winduke usenga kusigaje gato ariko nta makuru yise twe tujya gusenga tukifotoza ngo umugabo umwe arambwiye ngo bazabura uko bantumira ngo kubera ko ntagira amafoto mfite imwe n'izuma kuzerera ino hose noneho arambwira ngo pasiteri wacu ngo twamujyane ahantu ngo tumufotoze amafoto ijana ngo none amwe gutya andi gutya none nawe nguzogire mu gitondo umuntu yazindutse yisaba ndamubwira nti ndifotoza ku manywa ndareba nibaga iwe Imana imbabare ariko uvuga ngo nama ntamba amahari ngo ko ndifotoza muzi gituma bazaba batumira kuriya nuko baze ko mwagoranye
kubabwira Yesu ntakibafata bababwire ko nasunza zabahare ah niko kubashituza umugeri moto ntizigenda itari umugeri nuko uvuga ngo timwopfa kugendera aho bababwiye ngo ni Yesu wenyine na apotre azobahare ah reka nanje ngende ariko Dawudi yaravuze ngo naranezerewe cyane ngo ubwo bambwira haleluya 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 ngo tuje mu nzu y'Imana naranezerewe cyane wa Kristo naranezerewe cyane arega bibiri yavuga ngo habamwe umwuka ngo ubwenge ngo habande umwuka ngo kurondora sigi turaziranye badi n'ukuri kw'Imana umufaransa bene kibazo bita ngo ni français de la rue français quoi français de la rue king français ramassable yaravuze ngo nuko nono kuvuga ngo turaziranye turaziranye nuko nono ukuri kw'Imana twatwicara hano abakorari bakaririmba tukabona mwima abimana hari abavuga butumwa bazatumirwa bakabwiriza hariya twicaye hano tugatanga amena tukabaherekeza ariko tukabona abimana tukabona nabise kandi kiza kibabona singis saya maso hari kindi kiza kibona ikiza kibona aya masararangiza akabona umutima aya matwa zabangira hakumva umutima abo rero bibiri yavuga ngo ahirwa afite umutima yabizirase kandi sione kuma amaso ni mazima amatwi ni mazima tibigoye kubona umuririmbyi w'Imana tibigoye kubona umukobwa wanezerewe w'Imana tibigoye kubona bangengo tibigora gute akwabwira makuru no yavuga isi yo kubama none WhatsApp zotomboka kurise zotomboka zigasarara zorongera abantu bafunguzi ya gatatu ni ya kane ibyo dukora byose umuririmbyi wo mugakiza mundirimbo za gakiza yaravuze ngubwo abakristo bazinjira mu ijoro gushima umukiza yageze hefasha kurangiza aravuga ngo abakorana gurukundo ngo bazahora bagira gute ngo bazahora bamuhimbaza waliyo hudumu kwa pendo watamuhimidi milele abakoraga ibivuye ku mutima nibo bazongera kuramya imana yabo ubwo Yesu azogaruka abandi bazovuga ngo twararirimbaga azobabwira ngo nimumve imbere twarahanuraga nabi nitwe twakoraga amahitaji azobabwira ngo sinigeze kubamenya mwana nari pasiteri ngo azobabwira ngo nimumve imbere mwakoze zibibi ngo muje mu muriro wagenewe satani n'abamareka biho ngo azabwira bari iburyo ariko mana yaje andu makisa bwana zivi bibiri zivuga ngo ahirwa umugaragu ngo data buja azoza agasanga ari maso ahirwa umugaragu erega ntabwo tso dukura imana turi abashefu Yesu ntaho yanditse abashefu les serviteurs nubwo ngo aba serviteur kana pana bose ba initire imbura mumaro bimbura mumaro tu bana se abagaragu bimbura mumaro abagaragu bimbura ando do bana se abantu ni waganga abantu ni abashef abantu ni abatwara abantu kubabona muri isi keretse uzosature wimburuke munsi nk'amasi ugeraho bari ariko Yesu ni valable tout moment Yesu ni valable tout temps Yesu ni valable muri douche Yesu azayumva no muri toilette Yesu azayumva munsi y'igiti no muri restaurant batetse amamesa n'isombe Yesu ntatazayumvira kandi ntahwataba aba umuntu ufite ishati n'utayifite uw'ibitugu biri ku musodi n'ipantaro bakitsa aha Yesu abana nawe gukena nti kuzagutuma Imana ire ku muntu mundi okena ipantari gacika amavakaje ku musozi bagahembura abana kamwe kagapfa bakagajana rusorore uko Yesu ntarava mu rugo rugo bibiliya gusira vuga ngo umuntu nabura ubwenge ngo Imana izamureka kandi ubu nibwo ubwenge buvugwa ntabwo ari intelligence ni muri Yobu 28:28 ngo Imana ibwira umuntu ngo yewe mwana w'umuntu we ngo dore kubaho uwiteka nibwo bwenge
kandi ngo kuva mu byaha niko kujijuka kuva mu byaha niko kujijuka kuva mu byaha niko kujijuka ha ikivuye ku mutima niki ni ukuvuga ngo n'ubugingo bwahindutse buga isikabambwa nabwo bukabambwa umwuka akabubera umwami n'umutware n'umuyobora nuko umwuka akicara akamurikira ubwo bugingo nyuma yabwo ntabari uririmba umwuka akaririmba muri we kandi ntashobore kuririmba agashobozwa na Kristo z'umuhereza imbaraga ntashobore kubwiriza Yesu akaba ari ushobora kubwiriza muri we uzona ntangwagura ngo afite indege yiwe privé ngo niwe ngo kuri iyo torero ngo mwisi kandi ko Somalia ntirimo na Bangladesh ntirimo ngo ni urireba na Kivare ntiririmo ariko ngo ni urireba kwisi uko Libya ntirimo yamara ngo uyu nguyu ngo afite ibi nibi nibi yatangira kuvuga n'ukuri kw'Imana tugahunyiza twese aravuga iki afite ibyo ariko ibyaha mutumo byaratumutse biragenda ya Yes, yes, yes. Ha! Paul aravuze bwana sipi. Hallelujah. Ngo batekereza ko ntacho dufite. Ariko ngo dufite byose. Ngo bagatekereza ko tutamenyekana. Ariko ngo turi. Ha! Ngo turi birangirira nawe. Handu mazaki saladi boye. Muzo buryo ari birangirira ba Paulo. Ba ana bagamariere bagazagira kuma Paulo wase ako batega ningoma. Ufurahi moyo wangu. Karibu. Papa horo baza kibabona aho batega bakamahitira amazu y'abaturage bakarara kwa bazena kwa bayunia kwa baprisika amakuru akamahinda mu mugi wose ngo babandi bubitsi bihugu ariko Yesu we ngo babandi bubitsi bihugu we ngo nino bahagaze we none babyubitse gute batageze kuri paruwasi ingwara makuru yabaraha nukuvuga ngo bazagera mu karere n'abazimu bakabimenya n'abadayimoni bakabimenya abandi bakiyongera kurara ku marembo y'abapfuye gushaka izindi mbaraga abandi bakikonera mu nyanja gushaka nema puissance ngo runaka yashye bibi rinavuga bana sipi ngo yaduhaye ubutware ngo tuzokandagira sikoropiyo ngo tuzo amazu mfite hano nta makuru ya viza n'amafiansayi kuko ntaho byanditse muri bibiliya n'ibinyabantu byino n'ibinyamubiri byino bibiliya ntahivuga ayo makuru ngo ari anniversaire ya Herode ha Herode ha bata abantu bose baze twiga uko anniversaire zogenda barahamagara bati wewe abantu bakwiye kugira igisheregati bati sawa wewe batekwe kubamo orange na pribano na seleri na mayonnaise wewe bati nako kikwiye kubamo na citro n'inyama wewe umuceri n'inyama zo munda wewe izi nkoko n'ibidasi byose aho amaze ngo bagera kunywa haleluya wa haleluya ngo bagera kumfizi y'Imana ngo bagera kumfizi y'Imana yitwa Yohana Umubatiza ariko Yohana we Okay.
Yohana ngo yaratumiwe muri yo nama anniversaire. Ha? Kuratekereza ko Yohana yovuga gute? Kuravuga ko kurabona ko Yohana afite igitekerezo kuri sote. Afite igitekerezo kuri firite. Bibiliya yavuga ngo umuntu wese ngo azatanga icyo afite. Ngo kivuye mu butunzi bwo mu mutima we. Haleluya! Haleluya! None yo ha. Wewe ko ari wozubatiza abantu. Wewe ni kuvuga kuri anniversaire. Arababwira ngo Herode uyu mugore wacuye Yesu wawe uri mu busambanye va muri ibyo wakira ubugingo igihe nikigufi ntuzi imiso sigashe ku uyu muntu niduze umutumira hano ku uyu muntu ninde ba wamutumiye hano ben uyu cyaka umuntu zose akumutumira mu iparuwasi aziboneraho person yewe yo none ndavuga ibirayi imana ntiyabuka ndavuga makuru ya sote yesu imana kiyapa yaguhayike nokubwira abanyabyango bihane bizeruzaza ngo nari narabwiwe ngo nimbona umwuka wera mumanukiye ngo nzemere kwariwe ngo nukomaze kubatizwa ngo umwuka wera aramumanukira sani numa ngo mbibonye nizera ko ari we. Haleluya! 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 Ngo nizera ko ari we watumwe n'Imana. Ngo bukeye bwahabona Yesu atambuka, ngo abwira abigishwa biwe na rubanda rwose rwara. Arababwira ngo sinjewe. Ninde none? Aravuga ngo nguyu mwana w'intama w'Imana. Ngo uri umwana w'intama w'Imana. Ukura ku ibyabya bari mwese. Bavandi, nta makuru ya mafiansa Yesu yampaye. Nta makuru ya maviza n'ejo hazaza. Nta makuru ya aya ngo ari bintu biri mukuru arabikuzunguruka iruhande n'ubunebwe nta kindi bibiri iravuga ngo izahindura abagaragu baye kuba ibirimi by'umuriro. Haleluya! Haleluya! Umukristo habunze azamurika azatwika aza mana yaje nahi umuntu yazimye bazamukurura ha bakajana iyo bakarara bagaburira inyama taguze bugacya yatumbye ibyo dukora byose tuze tubikora tubikuye ku mutima nibwo tuzahabwa ingororano na data wa twese mukuru uri mu ijuru ku mana tujye tubwiriza kabatabwiriza ku bwacu kabadakeneye kamera tuba tubwiriza kamakeneye ko data ahabwa icyubahiro. Pawulo asezera abakuru b'itorero i Mileto mu ijoro ryahereye nimugoroba buracya ngo begamiranye amajosi bararira buracya ngo yarababwiye ngo nta jambo ribagirira umumaro nikenze kubabwira ngo umuntu napfa amaraso ye amuriho tacimana izombaza ngo muziko natungwaga n'aya maboko yanjye ngo sinababwirije kubashakamo indamu oya nta kindi nari mfite nta yindi tantansi nta yindi myumvire naraho ngo muhindukire ngo ibyaha byanyu bihanagurwe iminsi yo guhemburwa ngo ibone kuza ivuye ku mwami Imana nicyo cyaza kingenza ba urugero rutoya rwikivuye ku mutima. Maria Yesu yarahetse gukiza abademoni barindwi busambanye ngo bibise ko Yesu ari kwa Simoni ha batari kwa Simoni umufarisayo kandi abafarisayo bari bubashwe cyane bikomeye. Maria ngo yamaze adasabye audience turi ngo yamaze aho Yesu ari bagiye guhakura gufiye ngo barye ngo yamuhagara gutya inyuma ya Yesu ngo aramwegera ngo yamakebye umusaya aramuhindukira apana ntawe umubwiye kandi ntawe byanditse atitaye ngo hari uwa brose muri bo ngo yamasomagura aramusomagura ngo arangije ngo arahagarara amarira ukagira ngo nitiyo zatobotsa arafukuza ngo atosha ibirenge bya Yesu uhereya ngo arunama abihanaguza rya rende ry'abazungu anyuza mu mano no mu myate aroza ararangiza ngo arangize ngo asubire inyuma ngo azana icupa ry'amavuta yakoreye umwaka wose
ngo ryamavuta meza amada hano ngo ameze nka yagatikitwa narata ngo arayazana yarere yakoreye iminsi 31 ndangiza bwana sefi ndangiza Maria ngo arayazana ngo atekereza ko napfundura ngo agatangira gusuka haru twosigara ngo yegera inkingi yaraho ngo akubita rya cupa arigira igicengo ngo ahita ricamo ngo arangize yamafata amavuta yose ngo yamasuka kuri yose atabashije tazabaza Yesu ngo sukunda mo viti Nadia ukundi yiye yamagusa ngo arundumura kuri Yesu Simioni ngo aravuga ngo yaba Yesu yari umwana w'Imana ngo yere kumenya uyu mugore twe tumuturani ngo Yesu amenye ibiri mu mutima wa Simioni ngo akebuka Simioni ngo abwira Simioni ngo aramubwira ngo nageze mu nzu ya ngo nti wansomye ariko uyu mugore ngo nti yahengeshanije kunsoma ngo nti wampaye amazi yo koza ibirenge ngo aririye ku birenge abyogesha amarira yo mu mitsi mu manere ngo nti wansize amavuta Maria nti yagiye babivuze nti yari fundraising yagiye bitavuye mu bitugu byari bivuye nka amarira yaza temba nka kurya kwa nka afite moteri akazamuka avuye ku mutima ngo agasokera aha ngo akayasuka kuri Yesu Yesu ngo arahindukira aravuga ngo icyo uyu mukora uyu mugore akose ngo ndababwira ukuri ngo ko aho ubutumwa bwiza buzogera ku isi ngo bazaje bavuga uyu mugore kugira ngo bamwibuke bazaje bavuga uyu mugore kugira ngo bamwibuke kandi ngo aya mavuta nsutseho ngo arategurira umubiri wanje guhambwa Maria yarakoze ikintu atatu niwe mugore wavuye iwe mu gitondo kare tatangazo aja kuririra kumva asanga Yesu yazutse ayiririraho Yesu araruharagaruka asiga konvo ya janye arayisiga aragaruka avugana na Maria baraganira kumva ngo arangize Maria aragende Yesu aramubwira ngo gende wabwire ngo ni Galilaya yamekwenda araza ngo asanga bigishwa mu cyumba arababwira ngo ni Galilaya yamekwenda namwiboneye ni Yesu Maria yaza akora ibitavuye mu matangazo ibitavuye mu itsinda ntabwo byari bivuye mu banaziri byari bivuye sinza na habyaza biva ngo bigume biheshe data batwese icubahiro kugira ngo bizobwirwa bigihe abagore babanebwe bico gihe bari bagiranye abagore bo mu mazu y'ibipango bagakandira hanze amasoneri bari bagiranye barutura bafite amamodoka ari 9 yo guhindura na bari bagiranye Maraya wari ufite agacupa k'amavuta yagasutse dusenge Nino bako twumusengera na Vyasi Tangu sasa ewe Yesu umwokozi na rafiki ni tengwa na shetani siku zote nitotolewa sama niokoe majani hata mwisho unitwae kwako juu tekereza mutima niba iki wakoze bivuye ku mutima nibyo uzahemberwa imbere ya maso y'Imana nikihe gisirimba cyari kivuye ku mutima nirihe jwi ryari rivuye ku mutima niryo rizibuka imbere ya maso y'Imana mwami Yesu haleluya Mana y'imbaraga n'amahoro. Mana y'ibambe n'imbabazi. Ubabarire mwene data mwana. Umwezeshe amaraso y'umukiza Yesu. Umwereze kuba igikoresho cyawe. Umwereze kuba uwahamagaye. Umutungane. Umuhereze ubwenge bwavuye ku Mana. Umwe guhinduka ko mu mutima. Umutandukanye n'ingeso mbi.
umutandukanye n'imyuka yo gukunda kumenyekana no kwigaragaza umutandukanye n'imyuka y'abafarisayo umutandukanye n'imyuka y'isi umuhereza umwuka w'ubugingo